稣你为受的要求你有推口的力量一米八八路你别啊卡图苏珊娜西Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana ni umwanya twemera ni umwanya tumenyereye kandi twishimira ijambo ry'Imana turabizi ko ari ingirakamaro ijambo ry'Imana turabizi ko ari ibyo kurya by'ubugingo riradutunga muri uru rugendo kubera ko muri uru rugendo tujya mu ijuru urugendo rwacu rwa Gikristo ibyo kurya bidufasha bidutera imbaraga ni ijambo ry'Imana rero mwakoze kuza mu materaniro y'Imana ibahe umugisha intambwe zose mwa mwateye Imana igize ibahere umugisha rero tugiye kumva ijambo ry'Imana mu minota mikeya ririmo inama nyinshi ririmo impuguro niyo mpamvu tuba dusabwa gutega amatwi kugira ngo twumve icyo Imana ivugana natwe mbere yo gusoma rero icyo Imana yashyize ku mutima reka tubanze dusenge Mana turagushima kuko uri Imana nziza turagushimira uburinzi bwawe bukomeye turagushimira urukundo rwinshi dukunda turagushima ko wabanye natwe iminsi yose itambutse ukatwitaho ukatugirira neza none uyu munsi ukaba waturaritse Mana ngo tuze mu nzu yawe kandi mwami twitabye uduhe umugisha kandi icyo waduhamagariye mwami kigerweho ijambo ryawe ndabizi ko ariryo rya mbere biba byatuzanye mu materaniro reka rero rimanukane imbaraga itsinde imitima yacu kugira ngo riduhindure ijambo ryawe ribereho kuduhindura no kutugira abashya no kutwungura kugira ngo tubashe kugira imbaraga muri uru rugendo urakoze rero duciye bugufi mu mitima ngo twumve nanjye ugiye kuvuga nciye bugufi ntabaringe mwami izina ryawe ryo rishyirwa hejuru reka rero tuguhe umwanya wawe uganze icyubahiro cyose turakiguhaye byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen tugiye kumva ijambo ry'Imana rero tugiye gusoma nk'uko mubizi turisoma ku buryo burambuye kugira ngo buri wese yumve inama zirimo impuguro kubera ko ubundi ijambo ry'Imana rirasobanutse nibyo koko bavuga butumwa abakozi b'Imana bashyiraho ubusobanuro nk'uko umwuka bayobora ariko burya ijambo ry'Imana ubwaryo riba risobanutse kubera ko abaryanditse bari bayobowe n'umwuka w'Imana rero banditse ibintu bisobanutse bisobanutse iyo uteze amatwi nawe wumva ko bisobanutse ijambo ry'Imana rero tugomba kuryubaha tugiye gusoma rero mu Bafilipi igice cya kane mu rwandiko nyine Pawulo yandikiye Abafilipi tugiye gusoma igice cya kane twumve nyine icyo yababwiraga igice cya kane turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 13 tubyumve neza ko nubwo Pawulo yari arimo abwira Abafilipi ariko ijambo ry'Imana uyu munsi noneho nitwe riba riri kubwira kubera ko ntabwo risaza ubwo rero ubwo yabwiraga Abafilipi muri kiriya gihe uyu munsi noneho tubyiyerekezeho twumve ko ibyo yabwiraga Abafilipi inama yabagiraga uyu munsi ari twebwe ziri guhabwa Imana idufashe cyane Abafilipi igice cya kane duhere ku murongo wa mbere tugeze kuri 13 reka tuhasome izina rya Yesu haranditse ngo nuko rero bene data abo nkunda kandi nkumbura ibyishimo byanjye n'ikamba ryanjye muhagarare mushikamye mu mwami Yesu bakunzi banjye ndahugura Ewodia ndahugura na Sinike ngo bahurize imitima mu mwami Yesu kandi nawe uwo dufatanije uwo murimo by'ukuri ndakwinginze ujye ufasha abo bagore kuko bakoranaga nanjye bakamfasha kurwanira ubutumwa bwiza bo na Kirimenti n'abandi bafatanyaga nanjye amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose yewe nongeye kubivuga nti mwishime ineza yanyu imenywe n'abantu bose umwami wacu ari bugufi ntimukagire icyo mwiganyira ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana mubisabiye
mubyingingiye mushima nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Ibisigaye bene data, iby'ukuri byose, ibyo kubaha byose, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye byose, iby'igikundiro byose n'ibishimwa byose, nihaba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe abari byo mwibwira. Ibyo nabigishije, ibyo nababwirije, ibyo mwanyumvanye n'ibyo mwambonanye abari byo mukora, nibwo Imana itanga amahoro izabana namwe. Nishimiye cyane mu mwami wacu kuko nanone nubwo byatinze mwongeye kunzirikana. Icyakora mwaranzirikanaga ariko mwaburaga uburyo. Ibyo simbivugiye yuko nakenaga, kuko uko ndi kose nize kunyurwa n'ibyo mfite, nzi gucishwa bugufi, nzi no kugira ibisaga. Naho naba ndi hose nuko naba ndi kose, nigishijwe uburyo bwo kwihanganira byose, ari uguhaga, ari ugusonza, ari ukugira ibisaga cyangwa gukena, nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Amen. Iri ni ijambo ryiza mugaragu w'Imana Pawulo yavuze. Pawulo yabaye umukozi w'Imana w'intangarugiro. Pawulo yaritanze, Pawulo arakiranuka, Pawulo yari urugero rwiza mubo yabwirizaga ubutumwa bwiza. Tekereza nawe aho umuntu agera abwira abo yayoboye, abo yabanye nabo, abo yigishije, ababwira ngo ibyo mwanyumvanye, ibyo mwambonanye, uko mwambonye, n'amagambo akomeye abantu bamwe batatinyuka kuvuga babwira abantu, uko mwambonye, imyitwarire yanjye, ubuhamya bwanjye, n'amagambo akomeye. Pawulo rero nuko yari ameze, nta buryarya bwari burimo, yari icyitegererezo cyiza. Rero bakozi b'Imana, bagaburi by'Imana, birasaba ngo twisuzume urebe niba uhagarara imbere y'abantu ukavuga ngo uko mwambonye, uko mwanyumvise, imyitwarire yanjye, urugero rwiza natanze, uburyo nagabuye iby'Imana, uburyo nakoze imirimo myiza, uburyo nitwaye neza, uburyo nakiranutse, aho hantu twatekereze. Imana ishimwe. Pawulo yari umukozi w'Imana wo kwigirwaho byinshi. Tumwigiraho byinshi kwagira urukundo, agasaba ko abantu babana amahoro. Aha ngaha ari kubwira Abafilipi, ababwira guhuza umutima, abaha n'ingero z'abantu, aravuga ati abo badamu rwose mubegere, mubahugure, mubabwire guhuza umutima kubera ko bakoranye nanjye. Twaragendanye, baramfashije, bavuze ubutumwa bwiza, nta n'impamvu yo kugira ngo bagire icyo bapfa. Kuko bijya bibabaza Imana cyane iyo kubona, iyo ibona abakozi b'Imana basubiranamo, baravuganye ubutumwa bwiza, baragendanye mu murimo, barakoranye, nyuma bagasubiranamo, n'ikintu Imana idakunda. Pawulo rero yahuguraga Abafilipi ngo muhuze. Ngo muhuze kugira ngo ibyo muvuga, kugira ngo ibyo mukora bibashe kugira umusaruro. Imana ishimwe, ahantu harakomeye bene data. Nta mpamvu rero yuko abakozi b'Imana bahangana, nta mpamvu yuko abakozi b'Imana bakwibyaramo amacakubiri, ntabwo ari byiza. Icyo gihe bituma ubutumwa bavuga butagira umusaruro. Kwera imbuto ni ngombwa, guhagarara mu nshingano ni ngombwa. Pawulo rero yazihagazemo. Muri uka kono ku iherezo rye yavuze ati mu by'ukuri
narwanye intambara nziza yo kwizera igisigaye bikiri ikamba ry'ubugingo. N'amagambo meza yavuze mu iherezo rye, n'amagambo meza Pawulo yagize iherezo ryiza. Pawulo yagize iherezo ryiza, abantu barabibona ko agize iherezo ryiza, ubuhamya bwiza, nawe arabihamya n'umwuka w'Imana wari umurimo. Aravuga ati narwanye intambara nziza yo kwizera. Bene data, tujye turwana intambara nziza, tujye turwana urugamba rwo gukiranuka, urugamba rwo kuva mu bibi. Urugamba rwo kuva mu ngeso mbi, urugamba rwo kwera imbuto zikwiyabihanira, urugamba rwo gukunda bene data, urugamba rwo guhagarara mu kuri. Kuko ijambo ry'Imana yavuga ngo unesha. Ni ijambo rikomeye, unesha. Rero ntitukemere kuneshwa, ahubwo turwane intambara nziza. Turwane intambara nziza kugira ngo tuzagire iherezo ryiza. Imana ishimwe. Pawulo yagize iherezo ryiza, aravuga ati narwanye intambara nziza yo kwizera, igisigaye mbi cy'ikamba ry'ubugingo. Bigeze ku murongo wa kane, aravuga ati mujye mwishima mu mwami wacu iminsi yose. Yemwe nongeye kubivuga nti mwishime. Mu by'ukuri abantu mu gihe cya none ntabwo bakishima, umunezero warabuze, ntabwo ari ikintu cyiza imbere y'Imana, kubera ko Satani yanyaza abantu ibyishimo. Ntabwo abantu bakishimirana, ariko ni ikibazo gikomeye. Pawulo yarasaba abantu kwishima. Nta n'impamvu yo kutishima, turi abana b'Imana, Yesu yaraducunguye. Nta n'impamvu yo kutishima, Yesu yakoze ikintu gikomeye cyane, aduhuza n'Imana, aduha agakiza, aduhindura abana b'Imana. Niba turi abana b'Imana by'ukuri, nta n'impamvu yo kutishima bene data. Ubusanga iyo umuntu yishimye ahora anezerewe, agaragara nk'ukeye, ahubwo abantu ntibamukunda. Vanguri yaradamaraye, ashobora no kuba aca mu bibazo, ariko akishima nyine kubera ko ijambo ry'Imana niko rivuga. Nta mpamvu yo kujya ngo Satani atwishime hejuru, abantu bahora n'agahinda, abantu bahora n'intimba, abantu bahore mu bibazo, abantu bahore bababaye. Oya, Satani icyo ashaka ni uko tubabara. Akora ibishoboka byose ngo tubabaze. Ariko bene data, icyo Yesu yakoze nicyo gikomeye. Njya mbivuga kenshi ko igihe cyose tujye tureba ku byiza, turebe ku migisha Imana yaduhaye, niyo myinshi. Imigisha Imana yaduhaye n'ubitekerezo urasanga ariyo myinshi kurusha ibibazo twacamo. Ntaho bihuriye nta na gato. Umuririmbyi we yaririmbye ngo mbonye ko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzabona, ubwiza tuzabamo. Nta mpamvu rero bene data ntimucike intege, ibyo mucamo ibyo ari byo byose ntibikabace intege, ntibigatume mutanezererwa muri Yesu Kristo. Imana ishimwe. Uko byamera kose tugomba kunezerwa, tukishimira agakiza twahawe. Pawulo ari kubisaba Abafilipi ati mwishime, nongere ndabibasabye nimunezerwe kubera ko mwakijijwe. Imana ishimwe. Ngo ni uko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarinda imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Pawulo yari umugabo mwiza, yifurizaga abantu amahoro. Kuba mwaramenye Yesu bibaha amahoro. Mutuze murangwe n'amahoro ya Kristo. Ngo ibisigaye bene data, iby'ukuri byose, Imana ishimwe, abantu bagendere mu kuri. Iby'ukuri byose, ibyo kubahwa byose, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye byose, iby'igikundiro byose, n'ibishimwa byose, nihaba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe, aba ibyo mwibwira. Imana ishimwe. Kwibwira ibintu byiza mu mutima, iby'ukuri, iby'amahoro, iby'umunezero, ibyo kubahwa, ibintu byiza. Hari abantu mu by'ukuri, hari abantu bahora batekereza nabi, mu mitwe y'abagabo bamwe bibi,
gutekereza abandi nabi, gucira abandi imanza, kwifuriza abandi bibi. Hari abantu bateye batyo ariko ni ikibazo. Ugasanga umuntu yishima ariko abantu bagize ibyago. Ikibazo gikomeye cyane. Akaribwo yishima. Baba bagize amahirwe, bagize ibyiza, ukabona arababaye. Si ikibazo, umuntu ararwaye. Kandi abantu nk'abo bariho. Abantu nk'abo bariho bishimira ibyago by'abandi. Bakababazwa n'ibyiza abandi bagezeho. Mana yagiye umuntu abarwaye. Ni ikibazo. Ariko ijambo ry'Imana turi ngo twishimane n'abishima, tubabarane n'abababaye. Niba mugenzi wawe agize ibyiza, agize promosiyo, Imana imuhaye umugisha, ishimane nawe. Niba kandi mugenzi wahuye n'ingorane akagira ibyago, babarana nawe, mukomeze. Nuko nguko ubukristo bumeze. Ariko abantu barabicuritse. Abantu bahora babanguye amatwi ngo bumve ko hari ikibi cyaba ku muntu. Ikibazo. Ugasanga umuntu ategereje ikintu kibi cyaba ku muntu. Nicyo kintu yumva ashaka kuzumva. Na kaka. Byaba ari uburwayi bukomeye. Bukomeye cyane cyane cyane. Kandi abantu bibarimo mu gihe cya none, turi mu minsi ya nyuma, iminsi y'imperuka, iminsi idasobanutse, iminsi abantu biyujujemo urwango rudafite aho ruturutse, umuntu bakamwanga ntacyo bamuhora. Imana idufashe cyane. Kandi Imana itugirire neza. Pawulo akavuga ngo, ibyo nabigishije, ibyo nababwiye, ibyo mwanyumvanye, nibyo mwambonanye, aba ari byo mukora. Nibwo Imana itanga amahoro izabana namwe. Ni hahandi natangiriye ko Pawulo ntabwo yagiraga ipfunwe ryo kwivuga uko ari. Ntabwo yagiraga ipfunwe ryo kubwira abantu ati, imigenzereze yanjye, imikorere yanjye, uko mwambonye, uko nagiye nicisha bugufi, uko nagiye nitanga, uko nemeye no kubabara nkihangana, kuri yavuga ubutumwa ari mu nzu y'imbohe, ati ibyo byose mwambonanye, ibyo mwanyumvanye, mubigenderemo, namwe aba ari byo mukora. Pawulo yari umugabo w'intangarugero cyane. Sinzi ko hari umuntu uhagara imbere y'abantu bagabo ubwira ngo mujye mukora nk'uko nkora, bamwe bagira ipfunwe, abandi bagasanga barashaka no kubona abantu bakubika imitwe kubera amafuti yabo. Ni ikibazo. Ariko Pawulo yareraga. Amaze gukizwa, Imana imaze kumuhindura, imaze kumuhindurira izina, yahagaze mu nshingano neza. Imana iduhe guhagararamo neza, Imana iduhe kuba muri Yesu neza, nta pfunwe ry'ibikorwa byacu, nta pfunwe ry'imibereho yacu, oya, twemye, twishimye. Ikindi gihe kibuza abantu kwishima burya ni ibyaha. Ibyaha burya bibuza amahoro. Ibyaha bibuza amahoro, kuba mu mafuti bibuza amahoro, kuba umunyabyaha bibuza amahoro, ugasanga umuntu nta mahoro afite, umuntu ntiyishimye, umuntu ntiyishimira kujya mu bandi, umuntu ntashaka kubona abandi, umuntu arumva yanze abandi, kubera ibyaha bye. Bibaho cyane. Ariko Pawulo yari umwere, kandi agahora yumva rwose ahantu hose yahajya, abantu bose bavugana, abantu bose yabahugura, ko ntacyo umutima umushinjaga. Rero Imana idufashe, ijambo tugire rwose ko rigira icyo rituhungura. Ngo nishimiye cyane mu mwami wacu, kuko nanone nubwo byatinze mwongeye kunzirikana, icyakora mwaranzirikanaga ariko mwaburaga uburyo. Ibyo simbivugiye yuko nakenaga, kuko uko ndi kose nize kunyurwa n'ibyo mfite. Pawulo yari umuntu wihangana, urumva yakoraga umurimo w'Imana, yagombaga gutungwa nawo, ariko naho bitakundaga nta rubanza yacaga, naho yaburaga abamuzirikana ngo bamufashe, ntabwo yabaciraga imanza, ntabwo yabatukaga, yarihanganaga kubera ko ngo yize kunyurwa na byose. Yari azi gukena icyo ari cyo, yari azi no kugira ibisazi icyo ari cyo. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwose yashoboraga kububamo. Yashoboraga gukira ntiyirate, kandi yakena ntatukane cyangwa atuke Imana. Nuko yarabayeho, byose yabibagamo neza. Iyo ni aspe nziza, ni ikintu cyiza, kubera ko bene data ubuzima burahindagurika. Ushobora kurara urira iri joro bwacya impundu zikavuga. Nuko mu gihe cy'amarira yawe ntugatuke Imana cyangwa utuke abantu.
kandi inkuru niba zivuze ibigishije ntukirate ngo wishyire hejuru usuzugura abantu. Nicyo bishatse kuvuga kubaho ubuzima buhimbaza Imana. Waba ukennye ntutuke Imana, waba ukize ntuyisuzugure ntuyiveho. Ubwo ni bwo Bukristo. Kubera ko byose bijya bishyika, turabizi ko dusenga Imana ihindura amateka. Ni Imana ihindura amateka, ni Imana ikura ku cyavu ikicazanya n'ibikoma ku ngoma. Rero ubwo buzima bwose tujye twiga kubamo ni Imana ikenesha kandi igakenura, irabikora. Irabikora, turabizi ubuhamya bw'abantu batunze ibya mirenge byinshi nyuma bakisanga mu bukene. Bijya bishyika. Ariko ku Mukristo nyakuri, ku mwana w'Imana nyakuri, byose abicamo yemye, byose abicamo neza. Waba ufite akazi ukakabamo wubaha Imana, waba uri umushomeri ukaba umushomeri wubaha Imana. Imana idufashe cyane. Ubuzima bwose kuri iyi si bibaho, bibaho. Ushobora kwisanga muri situation utatekerezaga ko yakubaho mwene data, birashoboka. Ushobora kuba wari ufite inzu nziza ikomeye, turi kubona ibiri kuba ku isi hirya no hino, imyuzure ntabwo abantu bayiteganyaga, abantu bubaka banezerewe bacuruza ntabwo babiteganyaga. Ariko biramutse bishyitse, nta mpamvu yo gutuka Imana, nta mpamvu yo kuyivaho, kubera ko hari ibyo ijya yemera bikaba kugira ngo yigishe ubwoko bwayo. Rero bene data, Pawulo yari urugero rwiza rwo kubaho akize rwose. Hari igihe pe hari igihe Imana yamuhaga umugisha abantu ndetse bakamwibuka, abakomeye aho yabwirije ubutumwa bakamwibuka pe, akabaho neza, akambara neza, akarya neza, akaba heza, agashima Imana. Hari n'igihe yamera nk'utazwi agasonza akajya kubaha amahema ngo agire abone amatike amujyana, amukura amujyana kuvuga ubutumwa. Icyo gihe nabwo ntabwo yitotombaga, oya, byose yari azi kubibamo. Aha rero ijambo ry'Imana yatwigisha kubaho muri situation zose. Pawulo rero yaravuga ngo zigucishwa bugufi zino kugira ibisaga, naho ndi hose nuko naba ndi kose nigishijwe uburyo bwo kwihanganira byose, ari uguhaga, ari ugusonza, ari ukugira ibisaga cyangwa gukena. Byose yabibaga mu yubaha Imana, ashima Imana, anezerewe. Nshobozwa byose na Kristo imbaraga, ni ijambo dukunda kuvuga cyane. Byose yabishobozwaga na Kristo. Udafite Yesu ntabwo wabishobora, utaba muri Yesu by'ukuri ntabwo wabishobora, ntabwo wabishobora. Ubuzima bwo kuri iyi si udafite Yesu ntabwo wabushobora, kuko harimo ibigeragezo byinshi. Hari ukwangwa utazi impamvu, hari ugutotezwa utazi impamvu. Ibyo bishyitse ugomba gukomeza ugashima Imana kandi ukanezerwa. Hari ugushimwa, hari kubahwa, kuvugwa neza rwose, abantu ukabona umuntu wese arakuvuga neza. Ibyo nabyo bishyitse, ugomba kubishimira Imana kandi ugaca bugufi. Bene data, Imana ibahe umugisha wo gukurikira ijambo ry'Imana. Ririmo inyigisho nyinshi nziza, riradufashije. Rero tugere ikirenge mu cya Pawulo, warwanye intambara nziza, agasoza urugendo mu mahoro. Niba hari ikintu cyiza kibaho, ni ugusoza urugendo mu mahoro, gusoza neza urugendo, kurwana intambara nziza yo gukiranuka, yo gukiranuka. Kugeza ubwo nawe wavuga uti mu by'ukuri ubuhamya bwanjye, ubuzima bwanjye bwafasha benshi. Nta pfunwe bigutera. Imana ibagirire neza. Reka dusenge. Mana, turagushima ku bw'ijambo ryawe ryiza. Mugaragu wawe Pawulo yabigenzemo neza, arwana intambara nziza yo kwizera kandi atabaruka amahoro. Ni ukuri ahabwa ikamba ry'ubugingo. Warakoze kubimushoboza. Natwe mu gihe cya none dushoboze guhesha izina ryawe icyubahiro,
uduhe kwera imbuto zikwiriye abihannye, uduhe kugenda n'ingeso nziza, uduhe kunezerwa mu mitima, ibyo twanyuramo byose uduhe kunezerwa kuko turi abana bawe Imana. Urakoze rero kubwa bene Data wumvishe ijambo ry'Imana ubaha umugisha, n'abazaryumva nyuma nabo bazahabwa umugisha. Reka twese dukomeze kugendera mu ijambo ryawe Imana, tuguheshe icyubahiro mu mibereho yacu yose. Ni ukuri izina ryawe rijye rihabwa icyubahiro, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yawe.